yaduhaye umwana wayo yabuzwa n'iki kumuduhana n'ibindi byose uwice karavuze ngo ije kukwibagiza isoni zo mu buto bwa yakubabariye ibyaha yaburite kumuguha n'uruzaro n'ishuri no kwiga no kurangiza no kubona akazi no kubyara no gutunga no kubaka inzu iguha amafaranga y'ubukode yaburite kuguha inzu yawe bwite haleluya ima iguha akazi yaburite kuguha promotion n'ima ishobora byose yaguhamagaye yaburite kugukoresha izakubagiza isoni zo mu buto bwawe humura yaguhamagaye niyo kwizera no kubikora izabikora. Nongeye kuguha ikaze nshuti mukundwa ku munsi wa 35 uruje mu rugendo rw'iminsi 40 Imana ishimwe Imana ihabwa icyubahiro yabanye natwe muri iyi minsi Imana igiye kukwibagiza isoni zo mu buto bwawe ni kuwiteka avugana nawe witinya Imana igiye kugukuraho isoni zo mu buto bwawe turi mu rugendo rw'iminsi 40 rwo gukora ku itekima aho Imana idusezeranya gukora ikadukuraho isoni igisuzuguriro ikadukuraho icyanjiro cyo mu buto bwacu hari ubuzima ubamo senga Imana ubwira Imana ngo Mana ubwo ugenderera abandi nanjye ntusige ubwo uri buze kunkuraho igisuzuguriro kunkuraho isoni kunyibagiza isoni zo mu buto bwanjye ndakwinginze mwa ugira icyo unkorera mu izina rya Yesu reka dusenge Imana data mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti ndagushima kandi ndaguhimbaza mwa ndagushimira ineza n'urukundo rwawe ndagushimira imbabazi zawe mwami w'abami ndagushima kuwabanye natwe ndagushima kuwatugiriye neza ndagushima kubw'uyu munsi udasanzwe ndagushima Mana ihora umwami ndagushima kubw'uyu munsi wa 35 mu rugendo rw'iminsi 40 wabanye natwe mwami haleluya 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 muri iyi misara avuga ngo wabanye natwe wabanye natwe wabanye natwe warakoze wabanye natwe wabanye natwe wabanye natwe warakoze warakoze Yesu warakoze mwami wabami warakoze Yesu warakoze warakoze Yesu warakoze mwami wabami warakoze Yesu warakoze rimoshandara basekeria baba baba le mondo loboshekeria baba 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 mwami ndagushima mwami ndaguhimbaza imirimo ukora iratangaje imirimo ukora irahebuje hey lele de kote le manda haleluya imirimo yawe irakomeye imirimo yawe iratangaje hey imirimo yawe irakomeye haleluya imirimo yawe iratangaje nifuza kongera kubona imirimo yawe mwa nifuza kongera kubona Mana nyiringabo gukora kwawe nifuza kongera kubona imbaraga zawe nifuza kongera kubona ibitangaza byawe nifuza kongera kubona zamboyo haleluya urakoze gitari cy'amahanga ayo mashini mundu ni byawe mwami ayo mashini yawe data ayo mashini yawe mwa ayo mashini yawe gitari cy'amahanga ayo mashini yawe ayo mashina yawe mwami ndagushima kuri mu byo gukora ndagushima kuri ya kugira gisozo mu byo gukora ndagushima kuri ya kugira gisozo
Amen. Uyu numu sudasanzwe. Uyu numu simani kubwiye ngo nje kukwiragiza isoni zo mu buto bwawe. Witinya. Ntabwo uzakorwa n'isoni. Witinya. Ntabwo uzamwara. Ahubwo ugiye kwibagirwa isoni zo mu buto bwawe. Ugiye kwibagirwa isoni Satani yari yaguteje. Isoni za mbere ni izaha Satani yashize mu buzima bwawe. Satani Bibiliya iravuga ngo uwite ngo Satani yanyibukije gukiranirwa kwanjye. Ndeba umucunguzi wanjye wabihuyeho byose. Nta soni mfite usibye iz'ibyaha byanjye. Satani ahora kwibutsa ko ari ibyaha zaguteye ibyo bintu, ariko Imana ije kukwibagiza izo soni zo mu buto bwawe. Ni ko Uwiteka avugana nawe uyu munsi. Uwiteka aravuga ngo nje kukwibagiza isoni zo mu buto bwawe. Umva uko ijambo ry'Imana rivuga Isaya 54 umurongo wa 4 n'uwa 5. Witinya kuko utazakorwa n'isoni, kandi wimwara kuko isoni zitazagukora, ahubwo uzibagirwa isoni zo mu buto bwawe. N'umugayo wo mu bupfakazi ayiwe bwawe tuzawibuka ukundi, kuko umuremyi wawe ariwe mugabo wawe. Uwiteka nyiringabo niryo zina rye. Uwera wa Israheli niwe mucunguzi wawe, azitwa Imana y'isi yose. Imana irimo iradukuraho igitutsi. Iki ni igihe cyo gukurwaho igitutsi. Iki ni igihe cyo gukurwaho icyasha. Iki ni igihe cyo gukurwaho ibyo Satani yakwambitse. Iri ni ijambo Imana yavuganye na Israheli, yavuganye nabo bari mu buretwa, bariho igitutsi. Imana irimo ibasezeranya kwinjiza amasezerano. Abantu bashaka kumva Imana kuzabagirira neza kubera ibihe baciyemo, kubera imibabaro, kubera agahinda. Ukwizera kwabo ntikwababwiraga ko Imana yakora ibitangaza. Imana yagaruye ubwoko bwe nkugarura umugore ucuwe, umugore wari waratawe, umugore wari warirukanywe. Biroroshe gutandukana, ariko ntibyoroshe kugarurwa. Biroroshe kwirukanwa, ariko ntibyoroshe kugarurwa. Biroroshe gusenyerwa, ariko ntibyoroshe kongera kubakwa. Biroroshe gusenya umuntu, biroroshe gusenya inzu, biroroshe gusenya ubuhamya bw'undi muntu, ariko birakomeye kugira ngo wongere wubake umuntu wasenye, wongere wubake inzu wasenye, wongere wubake ubuhamya bw'umuntu wangije mu buzima. Israheli yari iriho igitutsi. Israheli yari iriho isoni. Israheli igihugu cyavuze Imana, igihugu cyambutse Yorodani, Mer Rouge, inyanja itukura n'amaguru, igihugu cyanyeganyeje isi. Israheli ariko mu gitondo kimwe bakisanga bari mu Bashuri, bakisanga bari mu Bakarudaya, bakisanga barabaye disperse, baratataniye ku isi yose, bagira isoni mu buzima bwabo, bagira isoni, batakaza ibyiringiro, barasenga amava arakoboka. Ariko mu gitondo kimwe Imana irabasanga, baratakaje ibyiringiro, irababwira ngo ibagereranya n'ingumba, ibagereranya n'umugore wapfakaye utagira abana, wapfakaye. Imana irababwira ngo umva, Imana irimo iravugana nawe uyu munsi wa none, iravuze ngo ishime wa ngumba witabyara, turagara uririmbe ukere hejuru we utaramukwa, kuko abana b'igishubaziko baruta ubwinshi abana b'umugeni warongowe. Ni ko Uwiteka avuga. Ishime wewe wagumze, wewe utagira ikintu, wewe wabuze akazi, wewe wabuze abana, wewe wabuze urubyaro, wewe wabuze urushako, wewe wagumiwe, wewe utaramukwa. Ishime kuko abana bigishubaziko umuntu watawe bararuta ubwinshi abana b'umugore washatswe. Bibiliya iravuga ngo abarambambere basaba ba nyuma.
Yesu yavuze ngo ushime. Reka kugendera ku bibazo wahuye nabyo. Reka kugendera kuri ku mibereho uri mu uyu munsi wa none. Reka kugendera ku mateka y'uyu munsi. Imana yavuze ngo ushime kuko igusezeranije kuguha ibintu byinshi. Iki gutegeka ni iki? Umva. Ngo agura ikibanza cyawe. Agura imitekerereze yawe. Agura rega inyegamo giriyere kwa ryagutse reba kure reka kureba uhagaze reka kureba ubuzima uri mu uyu munsi wa none reka kureba ko watawe reka kureba ko wibagiranye reka kureba kutashatswe reka kureba kutabyaye reba ufite uruzaro rwishi reba kure ngo rega inyegamo zawe imigozi yawe igere kure ushimangira imambo zawe komeza kwizera kwawe. Haleluya. Ndashikamye muri Yesu. Haleluya. Nakoranye isezerano nawe ko ntazaguhemu kira Yesu ryakomejwe nama raso yawe nduwawe na huru wanje ya magaritsa hakwiriye ngo ntava mu masezerano nubwimira baya bamyishi ndashikamye muri wowe ya magaritsa hakwiriye ngo ntava mu masezerano nubwimira baya bamyishi ndashikamye muri wowe. Haleluya. Aravuga ngo le madele bobobo shimangira imambo zawe komeza kwizera kwawe shikama muri Yesu komera ushikame kuko uruzaro. Haleluya. Uruzaro rwa ruzajya iburyo ujya ibumoso urubyaro rwawe ruzahindura amahanga kandi ruzatuza abantu mu midugudu y'abaya matongo. Imana isezeranya Israheli kuzongera kubaka hasenyutse. Ndagira ngo mbabwire ngo muhumure mukomere ku ijambo Imana yavuze. Hari igihe muzasura amasezerano, hari igihe uruzaro rwawe. Ibi bintu Imana yabwiye Aburahamu. Aburahamu ari ingumba kugeza igihe yishakiye inzira, ariko Imana iravuga ngo muri Sara navuze uwo niho nzavana umwana w'isezerano. Imana ntigihinduka. Imana ntihinduka, ntijibesha. Haleluya. Imvugo y'Uwiteka ni ihame. Sifa ni za Bwana. Haleluya. Imvugo iwe ni ihame. Tegereza umunsi n'isaha. Ubwari Data wabivuze bizoshika. N'umugabo w'umunyakuri ibihamya birahari. Iyo yuguruye na ushobo rakugara. Komera, shikama, manuri mambo zawe, komeza kwizera kwawe. Nubwo ibihe bigoye, nubwo ibihe biruhije. Sifaniza bwa. Imana yavuga ngo witinya kuko utazakorwa n'isoni. Hari abantu batinya kwizera, hari abantu batinya kuvuga kwizera kwawe. Ntabwo uzakorwa n'isoni. Witinya. Ntabwo uzakorwa n'isoni. Wimwara kuko isoni zitazagukora. Reka gucika intege. Wireka kwizera. Ntabwo uzakorwa n'isoni. Ntabwo isoni zizakuzaho. Ahubwo Imana igusezeranije kukwibagiza isoni zo mu buto bwawe. N'umugayo wo mu bupfakazi bwawe warapfakaye, wabuze uruza, wabuze abaha, wabuze ibintu, wabuze ibyo wari ugomba kubona. Warapfakaye. Wize utegereje kubona akazi ariko birapfa. Wabonye akazi barakakwambura. Watangiye business urahomba. Warapfakaye. Uri umwana w'umukobwa warapfakaye. Ubukwe bwawe umaze gupfa inshuro zingahe? Warapfakaye. Satani yaragupfakaje. Satani yakubujije amahoro. Ariko Imana irakubwiye umunsi wa none ngo
nuwite kimana humura nje kukwibagiza izo soni ibuka isoni wagize bakubenga ibuka isoni wagize urangiza ishuri ntubona akazi ibuka isoni wagize uhomba ibuka isoni wagize ugira icyo kibazo ibuka isoni wagize wirukanwa mu kazi ibuka isoni wagize haleluya ibuka isoni wagize ubyara kinyendari wanyu ukagira ikibazo gikomeye imana ije kukwibagiza izo soni wowe cha bugufi gusa ubwira imana ngo mana ndakwizeye mwami Yesu umbabarire mwami Yesu umpandi mahirwe imana igusezeranije kuvana icyo gitutsi birashoboka ko wabyaye birashoboka ko wakoze amakosa birashoboka ko watakaje ubusugi ariko imbabazi z'imana zihora witeka ryose imana ije kukubabarira we gusihane we gusahindukira imana yababariye igisambo ku musaraba umugome uwo musarara muri paradiso imana ije kwibagiza isoni zo mu buto bwawe isoni imana itwibagiza zambere n'ibyaha twakoze n'amakosa twakoze n'umugayo twagize n'igihe twahemutse turihemukira duhemukira ababyeyi n'igihe twahemutse duhemukira umuryango n'igihe twakoze ibidakorwa izo nizo soni imana yabwiraga Israheli irabwiye ngo isoni zakwibagiza isoni zo mu buto bwawe zakwibagiza abanyisraheli bavutse abimana yaganiraga nabo bari baravukiye mu bunyage bari baravutse basanga base bari mu buretwa bari muri gereza bari mvunzi imana izakwibagiza izo soni wagize imana izakora ibitangaza ku buzima bwawe imana iragusezeranya kugukuraho izo soni watewe n'ikibazo wisanzemo wisanze mu bibazo wisanze mu bugumba wisanze mu mfakazi wisanze mu kugumirwa wisanze mu madeni wisanze mu bukene bw'iwanyu wisanze hari ahantu utagera wisanze hari ahantu udakandagira wisanze hari inzu udakora wisanze ariko imana igusezeranije kugukuraho ha mu izina rya Yesu Pawulo yaravuze ngo yaduhaye umwana wayo yabuzwa n'iki kumuduhana n'ibindi byose yaduhaye umwana wayo yabuzwa n'iki kumuduhana n'ibindi byose uwite karavuze ngo ije kukwibagiza isoni zo mu buto bwa yakubabariye ibyaha yaburite kumuguha n'uruzaro n'ishuri no kwiga no kurangiza no kubona akazi no kubyara no gutunga no kubaka inzu iguha amafaranga y'ubukode yaburite kuguha inzu yawe bwite haleluya ima iguha akazi yaburite kuguha promotion n'ima ishobora byose yaguhamagaye yaburite kugukoresha izakubagiza isoni zo mu buto bwawe humura yaguhamagaye niyo kwizera no kubikora izabikora irakwibwira uyu munsi iravuga ngo kuko umuremyi wawe ari we mugabo wawe imana kenshi hamwigaragara nk'umugabo wacu natwe tukaba umugeni aha yavugaga Kristo azaba ari umukwi natwe turi abageni bavandimwe reka nkubwire isoni za mbere ni icyaha kandi icyaha nicyo kizaba blocage igikuta kituzitira kujya mu mwami bw'umwijuru ariko imana igukuyeho icyo cyaha kugira ngo uzabane na Kristo mu bwami bw'umwijuru aravuga ngo uwiteka nyiringabo niryo zina rye uwera wa Israheli niwe mucunguzi wawe azitwa imana y'isi yose irisha uwera wa Israheli zahanuraga Kristo umwana w'imana semeni amina zahanuraga Kristo umwana w'imana uyu yaje ari umucunguzi Yesu uzakiza abantu ibyaha niwe mucunguzi wacu yaje kuducungura kugira ngo tuzabone ubugingo buhoraho uyu Yesu yaje kuducungura kugira ngo ibyaha byacu bikurweho mu izina rya Yesu Kristo uyu Yesu yaje kuducungura kugira ngo dukurweho ibyaha byose uyu Yesu niwe wavuze ngo ibyaha byawe byose ndabibabariye sifani sabwa ibyaha byawe byose ndabibabariye aravuga ngo abana bawe basigishwa n'Uwiteka Imana umva ngo ubwire uwo ufite ikibazo cy'aba imana yavuze ngo abana bawe basigishwa n'Uwiteka Imana ibyaha byawe ntibizongera kwibuka ukundi horioba lamandelebo saka ya malibu rima shikori ya baba Yesu yaje kudufira kugira ngo ibyaha byacu byose byibagirane yaradutsindishirije
Nous sommes justifiés par le sang de Jésus-Christ. We are justified by, hallelujah, Iman, by Jesus Christ. To be justified. Na Yesu Kristu. Wadu chungwi. Na marasu. Alafuga ngo. Umfa ngubgire. Ngumunu Yesu za kurgwa. Azafasise wewe. Azagwa. Azise wewe. Ngo abantu bose bazaguhagurukira uzaratsinda. Ururimi ruzaguhagurukira rwose uzarutsinda. Tuzongera gutsindwa humura. Witinya tuzongera gutsindwa. Humura tuzongera gutsindwa. Imana igiye kukwibagiza isoni zo mu buto bwawe. Ugiye kubwira Imana ngo Mana, ibyo nakoze byose, ibyaha byose nakoze. Birashoboka ko nimvugana nawe warakuyemo inda utarigeze ugira umuntu waturira. Birashoboka ko wahemutse ntiwagira umuntu ubibwira. Birashoboka ko waba warahuye n'ikibazo runaka. Birashoboka ko wakomerekejwe. Birashoboka ko ufite isoni. Isoni z'ibintu zakubayeho. Muri kano kanya ugiye gusaba Imana. Data mu izina rya Yesu. Ndaje imbere y'amaso yawe inginzi umbabarire. Ubabarire mwene data mwawe. Isoni zibza yakoze amaraso yawe mwese mu izina rya Yesu Kristo. Data ndaseze muri kano kanya. Aya magambo yose asohore ku buzima bw'abana bawe. Aya magambo asohore Mana ku mibereho y'abana bawe. Aya magambo asohore mu izina rya Yesu. Ndamenagura imbago, ndamenagura imyuka mibi, ndamenagura amagambo yose, ndamenagura ibihagurukiye mu izina rya Yesu. Bikubitwe hasi akiri ubusinzi ku buzima bwawe. Mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Urakoze Jehova. Imbaraga z'ibitangaza n'imenyetso. Uyu munsi imbaraga zikora ibitangaza zimarika ku buzima bwawe. Mu izina rya Yesu. Akiri ubusinzi mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Uwiteka guha umugisha kurinda. Uwiteka kumurikishe mu maso akugire neza. Uwiteka kurebe neza guha amahoro. Uwiteka akwibagize isoni zo mu buto bwawe. Uwiteka gukureho umugayo wose mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Uwiteka kubera inkike y'umuriro icyubahiro cye kibe muri wowe. Agakiza imbabazi urukundo imigisha y'Imana ime muri wowe. Ubuntu bw'umwami wacu Yesu Kristo n'urukundo rw'Imana yacu no kubana umwuka wera bibane natwe twese none n'iteka ryose. Amen. Umva nkubwire muvandimwe. Ntabwo ndi kukubwira isomo ry'ejo. Ejo azaba ari ibitangaza n'imenyetso. Ejo hazaba gukora kudasanzwe. Ejo tuzasenga bitangaje. Hasigaye iminsi itanu yonyine tugasoza iminsi 40. Hari ugukora, hari freedom, hari kubaho, hari imbaraga z'ibitangaza. Tuzibagirwe gusangiza mwene se ubutumwa bwiza. Mwene data, jya ugira umuntu usangiza. Yesu akomeza akore mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Amen. Ndagukunda. Gubwa neza.